mbere yuko dukomeza duhe Imana icyubahiro dusenge. Turagushimye muremyi wacu kandi mubyeyi wacu, urukundo rwawe n'uburinzi bwawe byabanye natwe aho turi ku migabane itandukanye. Dushimye yuko duhurizwa kuri ibi byuma by'ikoranabuhanga kugira ngo tugire inama, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Turagusabye ngo uze utubere umwigisha kandi uzi amakene yacu, uzi ibibazo byacu, uzi indwara zacu kandi bifitiye umuti. Uduhe kwemera inama zawe kuko arizo nziza, uduhe kwemera umucyo uguturutseho kuko ari uyobora kugakiza, maze natwe twemere kugukurikira n'imitima yacu yose. Uduhe imyumvire myiza kandi uzaduhe ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu. Reka uyu mwanya tuwukoreshe twiga ijambo ry'Imana. Ijambo tugiye kwiga riratubwira ngo isano iri hagati yo kwirinda n'iby'umwuka, cyangwa se ubutumwa bwiza. Isano iri hagati yo kwirinda n'ubutumwa bwiza. Abantu benshi cyane babizera basoma Bibiliya muri iyi minsi yacu y'imperuka ntabwo ibyo bintu bajya babihuza. Ari nayo mpamvu abantu benshi bakunda kutubaza batese muri abaganga, muri abajyanama b'ubuzima cyangwa muri ababwiriza, ntabwo bazi aho ibyo bintu byombi bihurira. Ndetse abandi mu myizerere itandukanye bakavuga bati gusenga no kwizera, ariko ibijyanye no kurya no kunywa no kwambara, ibyo ngibyo umuntu yabikora uko yumva. Icy'ingenzi ni uko yizera Imana akareka ibyaha akazajya mu ijuru. Ntabwo bazi neza aho ibyo bintu bihurira, ariko bifitanye isano ya bugufi, bifitanye isano ikomeye, nk'uko ukuboko n'umubiri w'impagarike usanzwe bidashobora gutandukanywa. Bifitanye isano ya bugufi cyane. Niyo turi buze kurebera hamwe, hanyuma tuze no kuvuga kuri bikeya Imana yaduhaye ngo bijye bitwunganira mu kutuvura indwara. Ubundi turaza gusoza dusubize bimwe mu bibazo biriwe byabajijwe bijyanye cyane cyane n'ibyo turi kwiga. Pawulo ni umwe mu babwiriza bakomeye, yari afite impano zigera muri 5. Ubwa mbere yari umwigisha, akaba n'umubwiriza, akaba n'intumwa, ndetse n'umwe mu bahanuzi. Yarahanuraga ndetse akavuga n'indimi, mbese yarahuriwemo na byinshi kuko yari umwigisha rero, kandi akaba yarazi neza ko ibyo kwirinda mu mirire n'iminywere n'imikorere bifite aho bihurira n'iyobokamana, bifite isano ya bugufi n'iby'umwuka n'iby'agakiza. Byatumye abyandikaho ibintu bitari bikeya. Mu rwa mbere rw'Abakorinto 10:31, urwa mbere rw'Abakorinto igice cya 10 umurongo wa 31, yanditse aya magambo agira ati: namwe iyo murya cyangwa munywa cyangwa mukora ikindi kintu cyose, mujye mukorera byose guhimbaza Imana. Natwe igihe cyose turya, yarazi ko kurya no kunywa no gukora bifite aho bihurira n'iyobokamana. Bishobora gutuma umuntu aba uw'Imana, agaragara nk'uw'Imana cyangwa uwa Satani mu mirire, mu minywereye. Icyo tuza gusesengura cyane cyane ni ukureba ahantu bihurira. Bisobanuye ngo indwara zazanywe n'icyaha. Icyaha cyazanye indwara zizana uburibwe. Ubutumwa bwiza buje kuturangira umuti w'icyaha naho twagikirira. Buramutse busize za ndwara, ntabwo bwaba bukibaye ubutumwa bwujuje ibyangombwa, haba harimo ikibura. Ndongera nsubiremo, indwara zazanywe n'icyaha, noneho indwara tuzisaruramwo uburibwe n'urupfu. Ubutumwa bwiza
buje kutwereka aho twakirira icyaha, umuti wacyo n'aho twagihungira. Buramutse buvuze ku cyaha gusa ntibuvuge kuri za ndwara, ntabwo buba bwujuje ibyangombwa. Nicyo gituma na Yesu igihe ari hano ku isi, kuko tubisoma muri Matayo igice cya 4:23, yabwirije abantu ubutumwa bwiza, ariko iby'indwara ntabwo yabisize, ahubwo reka tubisome. 4:23, Yesu agenderera ab'i Galilaya hose, abigishiriza mu masinagogi yose yabo, ababwira ubutumwa bwiza bw'ubwami, akiza indwara zose n'ubumuga bw'abantu. Inkuru ye yamamara i Siriya yose, bamuzanira abarwayi bose n'indembe barwaye indwara zitari zimwe, n'abatewe n'abadayimoni, n'abarwayi ibicuri n'ibirema, arabakiza. Abantu benshi baramukurikira bavuye i Galilaya n'i Dekapoli n'i Yerusalemu n'i Yudaya no hakurya ya Yorodani. Yesu yahurije hamwe ibi byombi, gukiza umubiri no gukiza umutima. Umutima akawukiza icyaha, hanyuma umubiri akawukiza indwara, ko arazi yuko ari ibintu bihuriye hamwe. Ibyo kutirinda mu mirire no mu minywere no mu mikorere bitera ingeso mbi. Ntabwo bitera uburibwe gusa, ahubwo bifite ingaruka ku buzima bw'umuntu cyane. Ku bantu bakurikiranye, ndagerageza kuvuga bimwe muri byinshi, noneho hanyuma nze kubisoma. Cyane cyane abasoma igitabo cy'inama ku mirire, nimwe aya magambo ava, ndasomamo make ariko nsesenguye menshi. Kutirinda ntibitera uburwayi gusa, ahubwo byonona ingeso nziza. Ingeso z'abantu zirononekara biturutse ku kutirinda. Benshi iyo basaba imiti, benshi bari gusaba inama, biba bitewe no gutinya indwara, cyane cyane indwara z'iterambere ziriho muri iki gihe. Iyo tuzisoma harimo umuvuduko w'amaraso, harimo diyabete, harimo kanseri, harimo indwara z'igifu, harimo umwijima mu bwoko bwawo bwose, n'izindi n'izindi. Bwa buribwe no gutinya izo ndwara bituma abantu bagerageza kwivuza, bakagerageza gusaba inama, bakagerageza gukoresha ibyatsi, bakagerageza gukoresha ibiribwa n'ibyo. Ariko dukwiriye kunareba cyane ko izo ndwara uretse gutera uburibwe no kutuzanira ibibazo, zangiriza n'imico yacu. Icyambere, kutirinda mu mirire no mu minywere bitera guhubuka. Guhubuka ni ingeso mbi. Umuntu akaba bavugirije, ntihagire rimurara mu kanwa, icyo atekereje akagikorera aho ngaho, ntiyibuke kuvuga ngo hari abantu benshi, reka babatahe, aha ni mu ruhame, abana barahari, akaba umuntu uhubuka. Ikindi, kutirinda bitera ingeso yo kutihangana. Nababwiye ngo mu kanya ngiye kubisoma, ariko nabishyize ku rutonde ngo nibura bitume tumenya byinshi, kuko ndi busome bikeya. Kutirinda bizana kutihangana. Umuntu wari usanzwe rwose ari umuntu wihangana, ashobora guhindurwa no kutirinda. Yaryagagura, yarya ibinyabinure, yarya inyama karenze urugero, yarangiza kugeza igihe imico ye ihinduka, agahinduka umuntu utakihangana. Kutirinda bitera umuntu kuba umuntu ugira amacakubiri. Kutirinda bitera kurakazwa n'ubusa. Kutirinda bigabanya imbaraga z'ubushake, ubushake bwiza, ibyo bita volonté, ku buryo ushobora kubwira umuntu ati nyabona dukora ibi ngibi tugende, akabanza yabitekerezaho iminota 20, ubundi ati tugende, mu kanya ati mbaye nsubiyeyo, ndikumva nzongera kubitekerezaho. Ntabe umuntu ugira ubushake bwihuse. Bigabanya imbaraga zo gukora ibyiza. Iki cyarambabaje cyane, mu kanya ndagisoma. Imbaraga zo gukora ibintu byiza, umuntu utirinda, umuntu
w'igisambo, umuntu uryagagura, umuntu utanywa amazi, umuntu ukoresha isukari mvaruganda kandi nyinshi, umuntu urya amavuta ya nijoro, uretse kurwara n'ingeso zirahinduka ari zizi ndi gusoma. Noneho burya ubutumwa bwiza, ubutumwa buheruka, niyo mpamvu bugomba gukubita inyundo iki kintu kikumvikana kugira ngo abantu bashobore gusobanukirwa. Ndetse ntarajya mbere biriya ndabikomeza, reka mbanze nsome inama ku mirire page 60, handitseho iri jambo rivuga ngo, page 60 inama ku mirire, handitsemo ijambo rivuga ngo peu de gens ont suffisamment éveillé pour comprendre à quel point leur régime influe sur leur santé, sur leur caractère et sur leur utilité en ce monde et sur leur destinée éternelle. N'abantu bake cyane bakangutse ngo basobanukirwe yuko imirire yabo ifite ingaruka ku buzima, ku mico, ku mumaro wabo muri iyi si, ndetse n'ibijyanye n'ahazaza habo mu gihe cy'ubugingo buhoraho. Ni bakeya babizi, bazi ko kurya ari ukurya, bazi ko kuryama ari ukuryama, bazi ko kuruhuka ari ukuruhuka, bazi ko birangirira aho ngaho, ngo ariko bifite ingaruka. Imirire yacu ifite ikitwara ubuzima bwacu, ingeso zacu, umumaro dufite muri iyi si n'uwo tuzagira mu bihe by'iteka. Hano ndasa n'usimbutseho gatoya, noneho nongere ngaruke hahandi twari turi, aho twahoze, aho twari tugereje. Bitera kurakazwa n'ubusa. Kutirinda bituma umuntu aba urakazwa n'ubusa. Iyo bikurikiranye usanga byaratugizeho ingaruka cyane, bitewe n'iterambere ubu ngubu nta bana bakirya ibikonje. Ariko kenshi mu byaro ahantu bataratera imbere, umwana bari bazi ko hashyuhirizwa, bamba umugabo ntiyashyuhirizwaga, kwari ukumutekera akarya ibiraye, umwana akabirya bikonje agiye ku ishuri cyangwa avuye. Ibyo byo kurya bikonje biragenda bigakonjera igifu, byarangiza bigakonjera ingingo zishinzwe igogora, maze uwo mwana akazaba intumva kandi akaba umwana urakazwa n'ubusa. Rero n'indi mirire yo kutirinda bitera kurakazwa n'ubusa, bigabanya imbaraga z'ubushake twabibonye bwiza, bigabanya gukora ibyiza, bitera kudasobanukirwa n'ukuri kugaragara kw'iby'Imana idusaba. Iby'Imana bikaba bigaragara bifatika, ariko ukabona umuntu rwose uramusomeye. Gusenga Imana bisaba gupfukama, ugasoma imirongo, ugakoresha iminota yawe ukamusomera Bibiliya, ariko ntasobanukirwe n'ukuri kugaragara n'uko umwana muto yakumva. Ngo akenshi byaratewe no kutirinda mu mirire no mu minywere. Abantu banyoye inzoga, abantu bakanywa itabi, abantu bakarya ibikonje, abantu bakarya amavuta menshi, abantu bakaryagagura 4 ku munsi, abantu bakaryamana ibyo kurya. Ibyo byose n'ibindi bibiherekeje ngo bituma abantu badasobanukirwa n'ukuri kandi gufatika kugaragara. Byonona ubugenzuzi bwiza. Umuntu ntashobore kugenzura ngo abone ahabi n'aheza, ngo agenzure uri kumushuka n'uri kumugira inama nziza. Bituma dutsindwa n'ibishuko, bitewe nuko abantu bituma bagurwa makeya. Uzasoma ibya Yesawu, yacumujwe n'akamanyu ku mutsima. Umuntu aravuga ati uzazi iwacu hari ibirori, hazaba hari agaki, hazaba hari akabenzi, ngo muzagira gutya, hazaba hari akayoga. Ubwo ushaka kumushuka, waba ushaka kumushyiramo ibintu bibi, upfa kumutegera kunda, kuko yamutegetse. Ngo bagwa mu bishuko cyane, bituma badatanga inama ziri mu ubwenge. Kutirinda bituma umuntu adashobora gutanga inama ziri mu ubwenge, ngo ashishoze. Umuntu akagusaba inama, tese ibi mbikore cyangwa biriya. Ari kugira inama urubyiruko, ari abagore, ari abagabo, ari mu itorero, ari muri famiye, ugasanga umuntu ntagira inama n'igitekerezo, bitewe nuko kutirinda byarabimaze. Bituma tudashobora guhamya no kurengera ukuri turimo.
nawe akaba atazi neza kugira ngo azahamye ibyo yizeye, akavuga ati nubushe padiri ari kubyigisha na pasitoro aba ari we muzabaza, ariko impamvu z'imyizerere ye, impamvu ajya gusenga, impamvu yahisemo gusenga muri iryo torero, akaba atashobora kubihamya, akaba atashobora kubirengera, ahubwo ni ugukurikira igikundi cy'abandi ahari benshi, bitewe nanone no kutirinda. Kutirinda niyo ntandaro y'amacakubiri, amahane, ibice n'andi mabi menshi. Ibyo biri mu nama ku mirire page 62, nababwiye ko tuza gusoma bikeya. Abantu batirinda ntago basobanukirwa n'ukuri kw'igihe cyacu, ukuri guheruka. Hari nubwo basobanukirwa gatoya, akamenya ngo mu gihe cya Yesu ataravuka abatambaga ibitambo, abatambyi bari ho muri icyo gihe, mu gihe cya Nowa, ariko gusobanukirwa n'ukuri guheruka, ukwibwiriza butumwa rizakorwa mbere yuko Yesu agaruka, ibimenyetso byo kugaruka kwe ngo abyiyumvisha bisobanukirwe, ukuri kw'igihe giheruka ntabwo bajya bagusobanukirwa. Ikindi giteye ubwoba, ngo umwuka wera ntiyaza kudufasha mu buzima bwacu turi abantu banezeza ipfa. Abantu batirinda, abatirinda ntibashobora kwezwa. Noneho ibi reka tugerageze kubikurikirana maze dusomye mu gitabo cyitwa umurimo w'ubuvuzi, Ministère de la Guérison, page 261, handitse aya magambo. Reka dusesenguremo gato dusome za ngingo, ariko kubo twatangiranye n'abashobora kuba ariho bacinjira muri iki kiganiro cyangwa mu cyigisho, turi kwigana amagambo atubwira ngo isano iri hagati yo kwirinda n'ubutumwa bwiza. Dusanze ko ubutumwa bwiza buramutse butatweretse aho indwara zikomoka ngo butwereke uko twazivura n'uko twazirinda, bwaba buri kuruhira ubusa, bwaba bubuze ibyangombwa. Bajya batwigisha kureka kurakara, tukarya ibidutera kurakara, tukarya mu buryo budutera kurakara. Batwigisha ntugasambane, tugakoresha imirire itera ubusambanyi. Mwari muzi kwibaho ibaho iyo usesenguye abantu bakoresha isukari ndengarugero ivuye mu nganda, abantu bakarya inyama cyane cyane iz'ihene, ngo n'abantu bagira irari ry'ubusambanyi, byongera irari ry'ubusambanyi. Ubwo rero wigishije abantu ariko ntukore ku mirire, n'ubundi waba uri kuvomera mu gitobotse. Kwirinda mu mirire no mu minywere, niyo mpamvu Daniyeli abibonye atyo ageze i Babuloni ngo yanze igaburo ry'ibwami, kuko ryari rigizwe n'inyama ndetse z'ingurube, harimo vino, kuvuga ngo harimo ibisindisha. Aravuga ati njyewe mumbabarire, mutugerageze, mudushakire ibishyimbo, mudushakire amazi yo kunywa, mudushakire imboga. Yarazi neza ko imirire n'ingeso n'imico n'ubutumwa bwiza ari ibintu biri mahwe bihura. Noneho hano haranditse ngo un estomac malade rend l'esprit confus. Igifu kirwaye gituma intekerezo zibamo urujijo, indécis, ntizishobore gufata imyanzuro. Souvent irritable, akenshi ukarakara. Dur, ukaba inkazi. Injuste, ukabeshya. Namwe nimukurikirane ibi bintu bigeze kuri bine bitewe no kurwara igifu. Noneho buryo umuntu akuvuye igifu haba hari n'ingeso zigabanutse. Iyo uri kukivura wizeye, iri kukivura wizera Yesu, soma n'ijambo ry'Imana, gukira kw'igifu cyawe biba hari icyo bigufashije kuri izi ngeso. Kuko haranditse ngo igifu kirwaye gituma intekerezo ziba mu rujijo, umuntu ntakaba udafata imyanzuro, akenshi akarakara, kandi akaba inkazi, akaba n'umuntu ubeshya. Abantu benshi cyane ntabwo babisobanukiwe, ntabwo babizi. Inama ku mirire page 84, reka tugerageze dusome kandi dutera imbere. Ni inama ku mirire page 84, handitse iri jambo rikurikira hati: le grand sujet de la réforme doit être discuté. Ingingo ikomeye y'ubugorozi igomba kugirwa impaka. Et l'esprit
et l'esprit du public doit être remué, ndetse intekerezo za rubanda zigashyirwa mw'ibyo bintu, bagasa n'abahungabanijwe n'ibyo bintu ngo babyumve neza. Ese koko inzoga, itabi, isukari irenze urugero, ibyo bintu by'amavuta menshi, buriya hari amavuta ari satire, amavuta aremereye akomeye, ayo ngayo afata, urasanga akenshi amaze gutuma abantu benshi barwara mu mara, ubundi bakayakoresha nijoro, ariko uko indwara zaje n'ingeso nazo zigahinduka. Uzareba abarwayi ba diabete ukuntu bagira umushiha bagahubuka, uzareba abantu barwara igifu kuko tumaze kubisoma hano. Navuze ngo iyo ngingo igomba kwitabwaho cyane. La tempérance en toute chose doit être tenir partie intégrante du message. Ubutumwa bwo kwirinda mu bintu, mu kantu kose, bigomba gufata umugabane ugaragara mu butumwa, en vue de détourner le peuple de Dieu de son idolâtrie, de sa gloutonnerie et de ses extravagances vestimentaires et autres. Avuze ati ubwo butumwa bugomba gufata temperance cyangwa kwirinda, bigomba gufata umwanya ugaragara mu butumwa, mu butumwa, kugira ngo byongere bigarure intekerezo z'ubwoko bw'Imana, bibakure ku bigirwamana byabo, ku kuryagagura, ku gusesagura mu myambarire no mu bindi, bitewe na mode iri kugenda yica abantu mu by'umubiri, ndetse ngo benshi imva zabo bari kuzicukuza amenyo, bitewe no gutegekwa n'ipfa no gutegekwa n'inda. Ngo ibi bikwiriye gushyirwa mu butumwa isi habwa ya none, kuko iragenda itera intambwe mu byaha byarimbuje Sodomo, n'ibyarimbuje Gomora, n'ibyarimbuje igihe cya Nowa. None ngo bigomba gufata umwanya ukomeye kandi w'ingenzi muri ubu butumwa. Reka nse nusubiye inyuma gatoya, bya bindi nari maze gusoma nongere nabishyize ku rutonde, ariko mbarangire page ku bafite igifaransa ni inama ku mirire page 56, abafite icyongereza ni 49. Haranditse ngo gukoresha nabi ubuzima bwacu bigabanya uburame bwagombaga gukoresherezwa Imana, maze ntitugire amahirwe twakagombye kugira. Hano arakomeje ati, haranditse ati ikintu cyose kigabanura imbaraga z'umubiri, kigaca intege ibitekerezo, bituma umuntu adashobora gutandukanya ikibi n'icyiza. Iyo umuntu yariye akarenza mbiga, iyo umuntu yaryagaguye akarya 3 cyangwa 4 ku munsi, iyo umuntu yanyoye byinshi akanywa amazi ari kurya, ngo biragenda bigaca intege umubiri, bigaca intege intekerezo, bene uwo muntu ntashobore gutandukanya ikibi n'icyiza. Ndabaha urugero, igihe cyose abantu bamaze kurya no kunywa bakarenza urugero, nicyo gihe bakoraga ishyano. Bari abantu Herode yatumiye ari muri anniversaire, ngo yibukaga igihe cye cyo kuvuka, kugeza igihe umwana we w'umukobwa yabyinnye. Uwo mwana abyinnye kubera ubusinzi, kubera gutegekwa n'inda, kubera yari yavuye yaraye, aravuga ati wa mwana wanjye we, nsaba icyo ushaka cyose ndakiguha, ngo naho haba umugabane w'igihugu. Ayo masezerano ntabwo yari kuva ku muntu ufite gutekereza. Ariya masezerano yatanze yaraturutse ku kutirinda. Ari abari baraho babonye asabye igihanga cya Yohana Umubatiza, ntihagire n'umwe umuvuguruza, ntihagire n'umwe ubaza ikibazo, ngo byari bitewe n'uko bavuyaraye mu byo kurya, bitewe no kutirinda. Ibitabo biratubwira ngo uwo mwami nawe yarikanze, yumvise amusabye igihanga cya Yohana Umubatiza, ngo yaza kubona umuntu ushyira hejuru, yarangiza akabaza ikibazo, yarangiza akabipingaho gatoya, ngo yari kuboneraho. Ariko bose byagenze bite? Bari bariye, banyoye, nta kwirinda, inzoga, ubusambanyi, biki byose nibyo byari byabatwaye. Twemererwa kurya,
twemererwa kunywa, twemererwa gukora, ariko ibyanditswe byatubwiye ngo namwe iyo murya cyangwa munywa cyangwa mukora ikindi kintu cyose mujye mubikorana kwirinda, mujye mubikorera guhimbaza Imana, kuyihesha icyubahiro. Urwo rwa rugero rumwe. Ariko ongera urebe i Babuloni, Berushaza yakoresheje ibirori, bakazana n'ibikombe by'Uwiteka ngo babinyweshe, bagasenga imana z'ibiti n'amabuye n'imiringa n'ibindi, kugeza igihe ikiganza batazi iyo kivuye cyaje kikandika ngo meni tekel ufarasim, bisobanuye ngo Imana yashyize yabaza imyaka umaze ku ngoma ishyiraho iherezo. Imana yo mu ijuru, ubwami bwawe bwagabwe buhawe Amedi n'Abaperesi, ariko kubera amatwi ye, kubera uko yari yariye nuko yari yanyoye, ntiyaragishobora gutandukanya ikibi n'icyiza. Niyo magambo twasomaga. Iyo umuntu ategekwa n'inda, iyo umuntu atirinda, iyo umuntu umubiri we yawugize igikoresho, noneho umubiri irari rigategeka intekerezo, aho kugira ngo intekerezo zitegeke umubiri, ngo bigera igihe ntashobore gutandukanya ikibi n'icyiza. Ubwo bwami yabwiwe ngo aratswe, yabwiye Daniyeli ngo aramuhamo umwanya. Daniyeli aravuga ati ingororano zawe zigumanire, kuko we yari afite ubushishozi, yarumvaga. Iyo umuntu ategekwa n'ibyo kurya, iyo umuntu atirinda, ngo ntashobora gutandukanya ikibi n'icyiza. Hakurya hati ce qui attire la maladie sur eux-mêmes en cédant à leur convoitise ne possède pas la santé du corps et de l'esprit. Abantu bizanira uburwayi binyuze mu kwemerera irari ryabo no kwifuza kwabo, ntabwo bagira ubuzima haba mu mubiri no mu ntekerezo. Ils ne savent pas discerner les évidences de la vérité. Ntabwo bajya basobanukirwa ibigaragara by'ukuri. Ukuri kugaragara ni bya bindi nari nasobanuye. Ku bafite icyo gitabo mwakwambuka hakurya kuri 58 haranditse ngo inyinshi mu ngorane ziboneka mu matorero akenshi ziba ziturutse ku ntambara zikorerwa zizanwa mu gifu n'ubusambo. Za ntambara mubona abantu bari gupfa ubusa muri korari, bari gupfa ijwi rya tanari, bari gupfa bamwe ko bakererewe, abantu bari gupfa ubusa mu miryango, abantu bari kuryana, ngo akenshi biba byarakomotse ku ntambara yahereye mu gifu. Kwa kundi akenshi umuntu aguha ibyo kurya wamubwira ngo nariye, ngo ryaho ngo mbese birarwana. Iyo ntambara yahereye mu gifu yo kuvanga ibyo kurya by'amoko menshi, byo kuvanga ibitavangwa, ubwo ni imboga n'imbuto, biriya bintu byo kunywa ibikonje umaze kurya ibishyushye, biriya bintu byo kuryama ukimara kurya, biriya bintu ngo ahanini nibyo bizana n'intambara. Hepfo aranditse ngo enom ceux qui sont intempérants dans l'alimentation et dans le travail parlent et agissent d'une manière irrationnelle. Abantu batirinda mu byo kurya, abantu batirinda mu mikorere, mu gukora, agakora amanywa nijoro, agakora icyumweru na weekend kugeza igihe agwa agacuho, ngo bene abo bantu bajya bavuga badatekereje. Abantu batirinda no mu byo kurya, un homme intempérant ne peut être patient. Umuntu utirinda ntibyashoboka ko yihangana. Pour être intempérant, il n'est pas nécessaire d'user des boissons alcoolisées. Kuba utirinda ntabwo ari ngombwa kunywa ibisindisha, ahubwo nibyemewe. Nubwo yaba imineke, ntabwo warya igisere cyose ngo ufate icya kabiri, ubwo ubaye intempérant, ubaye utirinda. Ni ukuvuga ngo kwirinda, ubusobanuro bwabyo ni ibintu bibiri. Ni ukwirinda ikintu cyose cyangiriza ubuzima no gukoresha neza ibyemewe. Ni ukuvuga ngo niba ari imineke yikoreshe neza, ubunyobwa bukoreshe neza ntiburibwa nijoro, ibinyamavuta bikoreshwa burya ku manywa, imbuto n'imboga ntibihuzwa nubwo byemewe. Ni ugukoresha neza ibyemewe, noneho ukirinda biriya byangiriza umubiri, bifite icyo byangirizaho umubiri. Ubwo ni inzoga, ni ikahwa, ni ibindi bijyana nayo, ibintu byose byangiriza umubiri. Hano haratubwiye ngo abenshi nuko bimeze. Reka twihutire hakurya, haranditse page 61, le régime alimentaire est une grande influence sur nos dispositions et nous laisse induire en tentation et à commettre le péché. Imirire yacu
igira ingaruka cyane mu mitekerereze yacu, ndetse bigatuma abantu bagwa mu bishuko bagakora icyaha bitewe no kutirinda. Arakomeje ati page 62, le gourmand imprudent ne comprend pas ce qui se disqualifie lui-même pour donner des sages conseils. Igisambo gihubuka ntabwo kijya kimenya ko kiri kwitesha agaciro ku gutanga inama ziri mu ubwenge, pour dresser des plans en vue de faire progresser plus rapidement l'œuvre de Dieu. Ni inama zagombaga guteza imbere umurimo w'Imana. Abo bantu batirinda, abo bantu bariye bakarenza, bavanze amoko menshi, abo bantu bategekwa n'inda zabo, baravuze ngo ntabwo bashobora gutanga inama ziri mu ubwenge. Bashobora gushyira mu kaga igihugu, bashobora gushyira mu kaga itorero, bashyira mu kaga imiryango. Aravuga ati niyibane nanjye nzibana. Ubwo gufata imyanzuro mibi babiri hafi. Ndetse kino gitabo kiravuze ngo ibintu bagombaga gusubiza ngo amena, ngo bajya bahashyira oya. Ahagomba kujya yego na amena, bahashyira oya. Ibyagombaga gutindwaho babikerererwaho. Ntibyari byoroshye, bari gutambukaho vuba bakiriza umunsi bitewe nanone no kutirinda. Izi ngaruka ntabwo twazisoma ngo tuzirangize, ariko mu by'ukuri ibi byonyine bitwereke ko burya ubutumwa bwiza bukwiriye gushyirwamo ingingo yo kwirinda cyane, bihereye ku bana, bihereye ku babyeyi batwite, bakamenya neza imirire yabo, bakamenya ibyo baha abana, bakamenya ibiribwa nijoro, bakamenya ibiribwa ku manywa, bakamenya ibihuzwa. Noneho tugakora uruhare rwacu, Imana nayo igakora urwayo. Ni iby'ukuri koko tutashobora kwirinda indwara zose mu minsi y'imperuka, kuko hariho n'indwara z'ibyorezo utashobora gutangira, ariko abantu bagendera mu byo kwirinda ngo Imana izajya igenda ibafasha bitewe n'uko ntabwo ari izo bihamagariye. Ariko inyinshi turwaye ubu ngubu, nyinshi turwara muri iki gihe, akenshi ziba zaraturutse ku mafuti mu mirire, ayacu cyangwa y'ababyeyi bacu. Noneho igihe kirageze ngo ubutumwa bwongere buhabwe umwanya. Umuntu mu gitabo mfite hano cyitwa Intekerezo n'iby'umwuka bihagaze neza, page reka ndebe 422, harashaka kutwereka neza ko burya ntabwo igifu cyawe kubera yuko kidafite, reka nyasome, ari kuri page 402, ndasoma na 422, haranditse ngo l'estomac ne possède pas de porte par laquelle nous puissions voir ce qui s'y passe. Igifu cyacu ntabwo kigira idirishya aho twakingura ngo turebe ibigikorerwamo. Ibyo ni ukuri, nta dirishya rihari ngo kingure urebe niba hagiyemo ibibi ubikuremo, ibyo wakiranura ubikiranure. Kubera iyo mpamvu rero, c'est pourquoi nous devons nous servir de notre intelligence et faire la relation de cause à effet. Niyo mpamvu tugomba gukoresha ubwenge tukarobanura, ukavuga uti ngubu ngiye kunywa ibi bintu bya barafu, harya ngo ni ibikonje bivuye muri frigo. Ubwo bukonje bwa frigo ntabwo ari bwo bukonje Imana yageneye ko bujya mu gifu, bizangiza. Bikwiriye kubishyushya. Niba ari ibintu bishyushye cyane, nabyo byakwangiza kiriya gifu. Hari ibintu byinshi byacyangiza, aho bigutwika mu kanwa ukamira vuba ngo bigende. Iyo bijyanyeho ntabwo ari ingingo zawe. Noneho ngo kuko nta dirishya, birakwiriye ko dukoresha ubwenge mu byo dushyiramo. Lorsque vous êtes énervé et que tout paraît aller de travers, c'est peut-être que vous souffrez des conséquences d'avoir consommé une grande variété d'aliments. Aravuze ngo igihe washyuhiranye, igihe uri kumva ufite imbirayungu, igihe uri kumva bitagenda neza, umubiri wanze, ngo haba hari igihe byanatewe no guhuzahuza ibyo kurya by'amoko menshi. Murabona turi mu gihe abantu baba bitegura iminsi mikuru yo gusoza umwaka, ndetse no muri iyi minsi y'imperuka ibirori biragenda bisimburanwa.
abana bavutse, abandi bashingiwe, abandi batashye inzu, abandi bari kwibuka umunsi nakayapfiriyeho. Yewe iminsi mikuru yahindutse regiyo n'amagana n'amagana, kandi yose ikabishingiye ku kurya no kunywa. Noneho ugasanga hari amoko agera kuri 20, kandi kubera kuyoborwa n'ipfa ukumva nta sahane yagucika. Agafiriti ukoraho, akanyama ukoraho, imboga ukoraho, ibiki ugenda ukoraho, byose birimwe amavuta, maze ugahuriza mu gifu cyawe. Ibyanditswe biratubwiye ngo nta dirishya rihari wakingura ngo ibiri kurwana n'ibindi bikuremo. Je ukoresha ubwenge. Umubyizi wo kurya ntabwo urangira, ahubwo ukuremo ibyakugirira umumaro, ufatemo amoko 3 cyangwa 4, urekera aho uhage, kuko ntawe ujya atsindira kurya. Ariko abenshi ngo usanga bagize icyokere, ugasanga bari guhitwa, ugasanga bari kuruka, ugasanga bamenetse umutwe, ugasanga babuze ibitotsi, ugasanga mbese ibintu byabahindukiranye, ariko bitewe ngo no kuvanga ibyo kurya by'amoko menshi. Kubw'ibyo rero Imana yongeye kutubwira ngo namwe iyo murya cyangwa munywa cyangwa mukora ibindi bintu byose, mujye mukorera byose guhimbaza Imana, murye ibyabagirira umumaro, kandi murye ku rugero. Ikindi, mwe kuyoborwa n'ipfa za kararyoshye. Akenshi iyo usoma ibitabo by'ubuzima ukareba akaga dutejwe n'isukari, iyo bise drogue douce, ni ikiyobyabwenge kiryohereye. Imana koko yatugeneye isukari, iyi glucose, irangije iyibika mu byo kurya byinshi. Iri mu gisheke, ngiyo iri muri beterave, ngiyo iri mu ngano, ngiyo iri mu macungwa, ngiyo iri mu byo kurya byinshi dukoresha. Iyo ngiyo yari ibonye ari yihagije. Umwana w'umuntu rero arayishaka. Icyakora ntabwo ibuza akamaro, hari aho igira akamaro iyo bibaye ngombwa. Ubwo ni mu buvuzi, nakora za serumu, abantu bakora imirimo y'ingufu irenze urugero, nayo ibaho. Iyo sukari ikaba yabafasha. Ariko wowe uririrwa wicaye mu biro, uva mu nzu ujya mu modoka, nta gasozi uterera, nta kandi umanuka, kandi wipakiramwo amavuta n'isukari bya buri munsi, biba bizakuzanira agatitiba. Noneho namwe iyo murya cyangwa iyo munywa, mujye mukorera byose guhimbaza Imana. Nkiraha kugira ngo nje ku gika cya 2, ndashaka kuvuga ku mavuta meza Imana yatugeneye. Nubwo hari igihe abantu batekereza yuko ahenze, ariko igihenze n'ubuzima bwacu. Ndashaka kuvuga ku mavuta ya elayo. Nyasomye muri icyo gitabo cyitwa Inama ku Mirire, bavuzemwo ibintu aya mavuta avura kandi afasha. Bikurikira: 429 mu Gifaransa, hanyuma mu Cyongereza ni 360. Haranditse ngo les olives et huile d'olive. Elayo n'amavuta ya elayo. Convenablement préparé, les olives comme les noix, biteguwe neza. Elayo hamwe n'ibindi binyamavuta remplace avantageusement le beurre et la viande. Bisimbura neza amavuta y'inka n'inyama. Elles contiennent une huile bien préférable à la graisse animale. Birimwe amavuta meza y'ingirakamaro kuruta akomoka ku nyamaswa. L'huile d'olive est laxative. Amavuta ya elayo ni meza kuko ataremereye. Son emploi est favorable aux tubercules et peut guérir les estomacs irrités et ulcérés. Aravuze ati ayo mavuta ni meza cyane ku bantu barwaye igituntu, ni meza cyane ku bafite ibifu bikunda kuvundura n'ibifu birwaye ibisebe byo mu gifu, abarwaye tuberculose, ndetse baraza kuvuga n'ibindi hepfo. Les olives peuvent être consommées à chaque repas et avec de bons résultats. Amavuta ya elayo ashobora gukoreshwa ku magaburo yose kandi akazana ingaruka nziza. Elle remplace avantageusement le beurre. Niyo akwiriye gusimbura amavuta y'inka. L'huile d'olive combat la constipation. Amavuta ya elayo arwanya indwara y'impatwe, constipation. Et pour les estomacs irrités, bagaruye igifu.
elle est bien meilleure que médicament. Yewe ni meza kuruta imiti yo kwa muganga. Elle est supérieure à n'importe quelle huile ou graisse animale. Ni meza niyo y'imbere kuruta amavuta yose akomoka ku bimera ndetse n'akomoka ku nyamaswa. Afasha umwanya w'imbere. Ubwo igihe kirageze ngo twige imirire. Usanga nk'ingano bazita roi de céréales, ni umwami w'ibinyampeke. None no mu mavuta bazanye erayo ngo nayifashe umwanya wa mbere kuruta amavuta yandi y'ibimera ndetse n'amavuta akomoka ku nyamaswa. L'huile contenue dans les olives est un remède contre la constipation et les maladies des reins. Amavuta ya erayo ni umuti kabuhariwe urwanya impatwe ndetse n'indwara z'amara. Bavandimwe, reka twemere yuko Imana mu rukundo rwayo yarizi ko akenshi tuziyonona, Satani akatwonona, ibigezweho bikatwonona, akamenyero kabi kakatwonona, itegura ibimera n'ibiribwa bizadufasha, ishyiraho n'ubutumwa bwiza bwo kubiturangira nta kiguzi, nta atari ugushaka abayoboke, ahubwo Imana yarizi ko igihe indwara zacu zizakira hari n'ingeso mbi zizaba ziri gukira, hamwe n'ubutumwa bwiza no gusenga ngo abantu bongere basubire kuri katanga ka mbere. Nubwo tutashobora kubisubiraho byose, katanga ka mbere niko ndi kuvuga, ngo abantu bature uko Imana yari yagennye ko batura, abantu babeho uko yari yaragennye ko babaho. Ariko tubonye ko aya mavuta ya erayo, nubwo mu bihugu bya hano iwacu dukunze kubona karite ya kabiri, ariko na karite ya mbere irahari nubwo ibihenze, ngira ngo igera nko mu bihumbi 15 by'amanyarwanda. Hakabaho na karite ya kabiri, ubundi hakabaho na ya nyuma, ariko ugize amahirwe ukabona ari y'umwima mbere yagufasha biruseho, nubwo nayo mu rwego rwa kabiri nayo adufasha. Ariko hano baratubwiye ngo afasha, avura igituntu, avura ibisebe byo mu gifu, avura impatwe constipation. Buri utarayirwara yakwibwira ngo iroroshye, isigaye itera kanseri yo mu mara. Umuntu akituma bimugoye, akikanira bikanga, akamara iminsi 3 cyangwa 4 ibyo bintu kandi ari kwarya, bikagenda bikaborera mu mara, ubundi hagatangira hakaza utubyimba. Constipation ndaza yenda kuyisomaho gatoya muri iki gitabo cyitwa Uburezi n'imirire myiza. Reka nsomeho gatoya kuri iyi ndwara ya constipation, ngira icyo nyisomaho gatoya kuri page y'icyo gitabo ya 67, kuko baratubwiye ngo aya mavuta arayivura kandi akayikingira akayirwanya. Hemorrhoide cyangwa karizo ni indwara ifata ku iherezo ry'amara manini, irangwa n'intege nke zitera kubyimba kw'imitsi y'imijyana yo mu rwitumiro anus. Iyi ndwara ishobora guterwa n'impamvu zinyuranye. Reka tubabwire ko kubwira abantu imiti, kubarangira n'ababaza ibibazo utakurikiye neza igitera indwara, ndakubwira ngo uri kuvomera mu gitobotse. Ijya wiga neza umenye ikitera iyo ndwara, kuko nubwo baguhama imiti karijana, ibitera ya ndwara ukomeje kubikora no kubigenderamo, ubwo se urabona byazashirira hehe? Niyo mpamvu umugabane munini tuwufata mu kuganiriza abantu, kubereka aho indwara zikomoka, nubwo imiti yaba mikeya, kuko uhagaritse igitera indwara ubwo urukumva kuba watangiye kwibera muganga. Kuko agaturuka inyuma y'urugo kaba kazaza gakererewe. Ibyiza no kubyimenyera. Impamvu ziyitera, icyambere ni inzoka ya amibe, itera hemorrhoide, itera iyo mpatwe. Hemorrhoide, impatwe iraza igatera hemorrhoide. Turiya tubyimba tw'imitsi tugatangira tugasohoka hanze, hari tudasohoka hanze tukaba interne, tukaba imbere. Ishobora guterwa na amibe. Akamenyero ko kurya ibidahagije, kubera ufite umwanya wihuta, uti ndafata amata n'indazi, akabaryo wiririrwa nejo bundi uko gufata duke ngo ni kacyayi, ngo nakagati, nakagati kayafu yeruruka. Ubwo ngo kurya ibidahagije kubigira akamenyero, kurya fromage, kurya umunyu mwinshi mu byo kurya,
nabyo birayitera. Gukoresha amata n'ibikomoka ku ifarini ni bya binini bimaze gusobanura. Kutanywa amazi ahagije, kwirengagiza kurya imboga, kurya ibyo kurya bikennye muri fibre bituma umuntu arwara impatwe. Impatwe yamara kuba igihe kirekire ikazabyara hemorrhoide cyangwa karizo. Ibiranga kuyirwaye rero ni ukubabara mu kiziba cy'inda, ni ukubabara umugongo n'ibibero, kwituma ukumva utarangije, utubyimba mu rwitumiro, udusununu mu rwitumiro, no kutituma buri munsi. Mu bigomba kuyivura twamaze kubona icyambere ko ari amavuta ya elayo, ari mu biyivura. Kunywa amazi menshi birayivura, kurya imboga nyinshi birayivura. Ubundi ushobora gukoresha n'ibirayi, ugize amahirwe ukabona amababi y'ibirayi adateye umuti, ukayavuguta ugashyiraho ubuki, ushobora no kuyavanga n'ay'amashu, warangiza ugashyira hahandi utwo tunyama n'utwo dusununu turi gusohokera, ugasa n'uwinjiza gatoya, byarangiza bigafata, ukajya ubikora 3 mu cyumweru, ukwezi. Ni bimwe mu byagufasha, ariko ukanibanda no kurya ibyo kurya bivanze n'ibibisi. Uriye salade ya onyo, indimu, beterave irayifasha. Nanone ushobora no gukoresha kujya ukunda kurya ibihaza pain complet, umugati wuzuye, n'ibirayi byatekanywe n'ibitunguru bya poiro, ndetse n'imboga bita pisari. Uwo muntu urwaye hemorrhoide cyangwa iyo mpatwe yabaye ikirenga agomba kwirinda ibi bikurikira: inzoga, ikawa, icyayi, shokora, inyama, amafu anogerejwe arimo za kawunga n'ifarini, ibikomoka ku ngurube, ibirungo bikarishye, ibikomoka ku mata byose, ndetse n'ibyo bita mutarde. Ibi bintu kubyirinda, mbese umenya aho ituruka, ukagira n'ibyo wirinda, ukagira n'ibyo wivuza, hamwe no kwizera Imana wakira. Noneho tumaze kubona neza yuko kwirinda bifitanye isano ya bugufi n'ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza butwigisha kureka ibyaha, kuko ibyaha ari byo byazanye indwara. Noneho tukiga n'uburyo twazirinda, kuko izo ndwara ntabwo zatuzaniye uburibwe gusa, zituzanira n'ingeso mbi. Twabibonye, umuntu akaba umuntu uhubuka, akaba umuntu utihangana, akaba umuntu uvuga menshi, akaba umuntu w'umunebwe biturutse ku mirire, akaba umuntu ugira umushiha, akaba umuntu udatanga inama ziri mu ubwenge, umuntu utazi kuvangura ibyiza n'ibibi, umuntu utazi gutanga inama. Burya kutirinda byaratwononye, ariko Imana ishimwe yabonye Satani agiye kutugira agakinisho, izana ubutumwa bwiza kugira ngo butwereke ibyiza by'ibyaremwe, budusubize ku kunywa amazi, butwigishe kurya imboga, butwigishe kurya ku gihe twe kuryagagura, butwigishe kuryama no kubyuka ku gihe, butwigishe kwiyuhagira, mbese buduturuka imbere n'inyuma kugira ngo tumere uko Imana ishaka. Ariko ikiruta byose twiringira Imana, kuko kugira amahoro mu mutima. Ni naho nihutira gusoreza icyigisho cyacu, page 422 cya gitabo cyitwa intekerezo n'iby'umwuka bihagaze neza, 422. Reka turebe ayo magambo. Nanone igituma ubutumwa bwiza budukiza nuko buba budukoreye ibi bintu bikomeye. 422 haranditse ngo handitse mwiri jambo ngo lorsque la vérité pure est comprise. Iyo ukuri kwera, ukuri kuzuye, ukuri kuri pure, ubwo ari kuvuga mu by'iyobokamana, amahame yera atavangiye. Iyo umuntu yasobanukiwe, mise en pratique, akayashyira mu bikorwa, et maintenu dans toute sa force, kandi agashimangirwa n'imbaraga zayo zose, son pouvoir apaisant est d'une valeur indicible pour ceux qui souffrent de la maladie. Imbaraga y'ubwo butumwa bw'agaciro bijya bigira icyo bikora ku ndwara zacu. Iyo umuntu amaze kwakira ukuri, akikiranura n'Imana, akikiranura n'abantu, akaba umuntu utekereza ushyira ibintu kuri gahunda,
ngo uretse kuzajya mu ijuru byonyine, ngo ahubwo hari icyo bikiza ku ndwara ze. Za ndwara ziterwa n'ishyari, za ndwara ziterwa n'inzangano, indwara ziterwa no kubika inzika, indwara ziterwa n'uburakari, izo zose ziragenda zigakira bitewe n'uko yakiriye ubutumwa bwiza. Ngo ariko iyo ari ubutumwa butavangiye, bumeze nk'amata adafunguye, nk'uko byanditswe muri Petero rwa 2 igice cya 2:2. Iyo umuntu yakiriye ubutumwa bwiza mu kwera kwabwo, ngo kandi akabushyira mu bikorwa, imbaraga yabwo y'agaciro ntagereranywa iragenda igakiza ububabare bw'umubiri. Gardez toujours devant leurs yeux la compassion et la douceur du Christ, est inculquée à leur conscience la foi dans son pouvoir de soulager les souffrances. Encouragez-les à placer leur confiance à lui. Ngo igihe cyose yitegereza imbabazi z'Imana no kwiyoroshya kwa Kristo, maze bikiharatura mu mutima nama kubwo kwizera, maze iyo mbaraga ikagabanya imibabaro, bigatuma umuntu amushyiraho ibyiringiro nk'umuganga mukuru. Vous aurez gagné une âme, kandi umutima wawe ubonetse uzabona ubugingo buhoraho. Barashaka kutubwira ngo iki? Ibintu byo guhagarika umutima kuko umaze kwizera Imana ko ari so wo mu ijuru, bikurinda kubura ibitotsi ngo urare wahagaritse umutima. Iyi si ntago wayibangira ingata ngo ushobore kuyikorera, ukavuga uti ubwo nabonye ibyo kurya n'ibyo kunywa, ibisigaye mbiharira Uwiteka, ugasenga ukaryama. Ubwo bigatuma ubona ibitotsi. Ubutumwa bwiza bugatuma ubabarira abanzi bawe, ntujye urara urukubara ibyaha byabo ngo byandike muri agenda. Ubwo bikaba bigufashije. Ubutumwa bwiza bugatuma unyurwa n'ibyo waramukanye, nturara urukubara imari z'abandi ngo bagirire ishyari n'ifuhe, ukanezezwa n'ibyo bagezeho. Ngo ubutumwa bwiza ni umuti utuvura indwara, kandi bukatwigisha nuko twirinda mu gihe cyacu cya none. Reka muri uyu mwanya Imana idufashe, iduhe kubwitaho no kubwumvira, kuko ubwo bufite ibyangombwa mu mashami yabwo yose. Butwigisha uko twabana n'abandi, bukatwigisha uko twakora ubugorozi mu miryango yacu, uko twakwitungira amagara, uko twakwirinda inyigisho z'ibinyoma, uko dukwiriye kugira Imana nyambere. Natwe tubyemere, tumenye ko ubwo butumwa bufitanye isano, maze biduheshe ingaruka nziza ku magara mazima, ku ngeso zacu cyangwa imico yacu, ndetse ku mumaro dushobora kugira muri iyi si n'ibijyanye n'ubugingo buhoraho. Imana ibidushoboze kandi bitwumvishe, mu izina rya Yesu umwami wacu. Amen.